tukange rikashubize ariko ushobora kubuza ko ko ndi umuturage nje ndi umusivili nje ndi police komeye cyane tunansuzugura urumva ndakurasa gumiwa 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 we ikijiwa anje jo ubo washaka komagarare ariko urasesa urasesa nokuri kwiba Jeni bizona kubwiraga ntago nakomeza akakazi urumva imyenda ya wifate zino uzunushaka kuzazereza ura mwana wawe ntuza uri abita kabwana bazaje mu gipolisi abapolisi twaragomba jewe jewe natakazi nje kugwana niki naje kugwana nibisambo n'abajuru urumva no kwirukana indaya muri aka gace byose narabikoze ntago naje kugwana n'ama diamond kandi ubushize nawe diamond wararibonye we gitifu nubwo wigira ngo wapfuye amatwa nje ngwana n'ama diamond gutese yakirani niki gisapo nje nkwereke ko aka kazi nje ntanagakora none kugira ngo nabyemere nje nje ntago nakora kazi nje ngwana n'ama diamond arara nkubita wamenye ubwe wewe niba wumva nawe wakora igipolisi nyambura imyenda imbere ntago ari ndumugore wawe wumva nawe niba wakora igipolisi ufata imyenda ngiye yakujamwe uyambare reka twumvikana oya twumvikana iki twarumvikanye ubushize kamanda kamanda ntago ndi kamanda Ninjawa Eric nijo zina janje ubona kwemwe mu mahuzu ne Eric None se uyambuye ubupolisi ninjye wakorahishije kweri Undahisha ibiki undahisha ibiki Ninjyewe wakohereje muri no murenge ninjye wakohereje muri no mudugudu gucunga umuteka neje ne se pa se ne possible pa ke ne ba Kurumva ko nanize umuntu wize ataje kurinda amajyiNi ajya muri office kurumva Rero umva kugiye umva Kwa wabaye umuyobozi wanje imyaka ine igini iri gukubisa wakajwiga tugiye mu nama y'abaturage urambwe ngo wabonye igisambo Biriya biriya tano bupfura burimo wabo muno umuyobozi wa feka ubwo kurumva fata imyenda yawe fata kiki umva twumvikane nk'umuntu mugabo wiye twumvikane iki mu byo twumvikana byose rero fata imyenda yawe nkubwire yeah ahubwo jya jini riri mwa eh oya Akiri imyenda ngiyi oya imyenda naga rinje wayiguha harimo ya mapepa kira ufashe gutse imyenda ya nkwere ma ni yawe niwe muyoboza kira ehe fata umva ngubwi umva twumvikana oya hano harimo mapepa gana police wife wa wabuzi twaje hano nago twaje hano gutera umufande vuge umva muyoboza tubireke tubireke noneho rwose ibi ngiyi muyobo ntago mu simbono kuno reba banyi biye telefone nsigara na pochette mama zino wayi umva wowe ntuvuge ubone se ndikuregera ndi hano muri mwese ndumuturage nje urandegereke ndumuturage naje ahubwo ndarege igini jyara dutuye muri quartier Kumvikane mu mahoro. Ubwo si yabari leta. Kumvikane mu mahoro. Oya rwose. Wowe ikibazo cyawe cya telefone. Kumvikana. Tujyanye. Sawa. Hano no mu mudugudu wa Kajwiga. Kajeke ntago ari Kajwiga. Hari uje kuniga hano. Ni fomu naje ndayifite tundubwire. Nimbunda ngiye. Ukaganira nawe. Ganire neza gute. Ukaganira nabo usanze ari kwicangacangamo. Police bivuga menshi twakire karibu ngari kibazo mfitanye nawe kuri umutekano ufite umushinga n'umugore utwite bitewe bya ndagutwite se tukange rikashubize ariko ushobora kubuza ko ko ndi umuturage nje ndi umusivili nje ndi police komeye cyane tunansuzugura urumva uraza nyibwirishwe kandi umuturage wewe sikumuza musumba abantu nabo barakoze ikosi wangu ikosi narari koze Kumpo risara setsa
Mbara neza, mbara neza. Wowe nyigisha uko nambara, wowe gitifu muturaga civilia. Gitifu. Tubahukane, tubahukane. Chumba. Fande makuru se. Wino rero igomba kwiyanzuzi wanje kuko utekano wakaje ke mu mazemege kinini cyane urumva. Ubu ngubu none ushobora kuvugana ntana gasuzuguro washizemo kakwereka n'ikirenge cyakoze ikose. Urumva neza. Bwana mukuru umutekano mukanya wari uri kwivurugatanya wivurugatanya ngo uragiye none dore bakohereje umuntu ugiye kujya mufutanya mu hehehehehe oya nje sindimo sindimo nambaye imyanda gusa kugira ngo mwereke ko nanje nakoze aka kazi karananira mwana wowe ucisha make fandi nawe uje ku mutekano ariko ndakumva ushobora kufuta umujyango arara AMAJYiNi araguterwa akajwiga umuntu muzima wakoze ikosa atinyije Afande tureke guterana amagambo hano kuko mwese mushinzwe umutekano muri intumwa z'igihugu sasa ikintu kigiye kubaho mugiye kujya mufatanya gucunga umutekano dore hano ngo hari igini ryamaze abaturage gini igini igini ni bamari iki mufatanya iki kibazo hari deni muri fiti reka kuvuga nabi cyane ariko nawe uzaryibonera I'm going to go to the house. Afande na afande wundi turakumva ikintu nge nabisabira nuko mwajya mufatanya gucunga umutekano wa wimurenge wacu ko ibyo bibazo ni byinshi cyane bitekereza ari umunyabwoba afatanya n'uyu munyabwoba ntaga ari umunyabwoba nge rero mba kugira ukuntu tugiye gupanga umutekano uyu mugabo uyu mufande mupange hari ahabigini kuri kajeke hari yakunduza kumuhanda muzajyanayo nge wumpange nge wahantu uri bumpange urahumva kugigo cy'amashuri hari acha materineri cy'abana hari ubwana buzabwirukanka bugakubita iminwa hasi urumva ari ubwana butoye ubona ari kiba kirego ndumva cy'abana bakuru gutinya igindi je muri karitsi yobwa ikintu mugiye gukora mugiye kujyana nayo mufatanye mufatanye mwicare mucunga umutekano hari ya turebe ko hari cyangwa bitayare je naje mu kazi tugenda hano ashobora kuba harimo ibifaru wangu aya no turayamara ye harimo ibifaru kweli mwamukuye nuko mutunze muri uyu mudugudu uko mutunze mwihangana fana wowe mwibikize ubanza kunywa kwa musumba uko ngugira ngo zona nguye mukanya na urabimwe si hano ku muhanda wa kaje kese birakumwa gucya bazaza bagukanda bagukanda cyangwa AMAJYiNi yamukukiyemo sha niwe jini twicaranya nga twa tutaza aya ntaga ari jini tugende ndaco ubwo muyobozi ubwo mpaye undi mwunganize wenda bo mu gisirikare bashobora kuba barizi ko sijya AMAJYiNi si wamenya wenda twe mu gipolisi tutaragize tugende tugende nkwereke sawa sawa murakoze cyane sawa tifu sizongera kumva ibibazo by'imitekano mike mbijeje ko kuva naje ibibazo bigiye gukemuka sawa sawa murakoze nge nahigereye banyita kiramani naha ngaha guke niyo amapepa abantu nohoriza riva muri iki gitirika kinyaganyeza aha muri aya maborodiri hose bari cyangwa biu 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 tumaze isaha ngaha nta kintu turabona ubuse ntabwo mwatesheje umwanya wanjye bagenzi banjye baboreje mu ishyamba kujya kurasana na duhi nge muza naha ngaha guhagarara ngaha naje kwimurika se nge ndi modu ko fandi byo rishobora kuba ajya gutinya kabisa uzi ko ritamaraga n'isegonda niri na rimwe ritaraza ubundi jini ugiye ugomba kuri kanga Jini ngwino hano haje umusirikare ngwino muhangana byajyoshe. None se uri kuri amagara ngo bigende bite? Si wavuze ngo jyabuze. Ngwino uhangana nuno mujyashi ngo yakoze. Ngo yakoze ikosi ry'AMAJYiNi ngo arare gukubita gucya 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 gucya. Nibyo se rirari koko? Gira eh rirabo. Niri bica. Nuno hari kuduri guca kugutwi ngo bwo. Ha urushigwiza cha. Eh sha. Ariko rero kamaze ngubwira. Ntabwo umuntu uri ikose agomba gutinya jini. AMAJYiNi buriya agira akantu kakiryo. Iki ni janta ngo risanzwe. Riragufa riri gukubita utarireba. Yaba warirebaga byibuza warirasa. Uje kumva kuma ngo pit pit. Kuki utarirasa? Icyo gikoresho ufite ni iki? Ni cyo kwimurika. Pande nyine yaragira gucya ukaribura waje kuri rasa wapika pisi. Ntabwo ngiye mbyumva kameme. Jini ugomba kurya ushiramo akantu kakiryo. Kirya. AMAJYiNi rega buriya yaririrya. Byaza ryige nawe ukita wigira gutya. Ntakindi wumvisha. Kigeke. Hari. He.
Ndi bakoreza mu kazu kaza kurira imineke ubabonye ibyo bintu. Akibazo niba utawushaka. Buriya ngo igini ritinya umuntu wariye. Atubyo bijuje. No. Wanze gufutari. Uraryoshye kandi. Igini buriya ritinya umuntu wariye cyane. None wanze gufutari. Nta imineke yo muri Eden biri humuge. Kandi wabona uryoshye. Icanya. Ndahima wonanje nje twumva. Mwe gusika ngo mujyamanda. Rumba ikibari cyane ndacemera mane wonti muzamujya. Ngo mwifungisha cyo bitumwuka nyine. Ngo kugira ngo mukamirike ngo mugire namenye arake ngo muze muhekenya. Muzaza muhekenya amenye duhekenya imineke. Rumba fande. Ni mpamvu akazi kako nani. Karanana. We, pu. Reba none ucarasaze. Magwe. Kame. Uruwe ginano gacha yinjo jini sha ginano yenago ndi jina ni chano ni mvye kwa ha wamba yit wamba yit ndinamva nyine nezo ngiye mwisoko ukwitande cyakabare nuyi na cyakaba wabibonye ko amajini yarangi ina amajini ariko duteshaga umutwe rwose ugende ubwira abaturage ko byarangi urumva gagenda ndagenda rwose babwira yuko ibibazo byarangiye rwose aka rwose muzongera musubira niyo myenda bavugaga bazabibase ariko nasanze rwe ku muryango yose bayingaruriye kuko nawe twa ngo nakiniya mu mariye genda uje mwicukira kibazo murakoze rwose ndagera ngira icyara cyose yuko rwose ibibazo Na amajyini ndabona yarabakukiyemo. Asa kane cyo urakamaze kwe. Urya ko umuntu urya nk'inzihiye. Amajyini. Ubu n'umwe nk'iponje ubu ngo. Amajyini rero jaza nakoze ico bita budomine. Fande! Atoka we. Kungu bidikis. Tsumu kazu ngo rwose. Ni bifu igifande gikundi mine. Kwe turi n'umusirikare wa nyawe. Abasirikare baba ari barakare gusa bamwe amazi bamwe yo bita ntuza Iziva Sofia bita mazindege nikanyanga bakubita mu mwoko gucanga kavuga nk'intare bana ndumva izo kazabyutse karaka ndeke kankozore kangere hano hiki nkubwira imineke n'imibi kabisa ubone gukiki bimenya ko ari mibi bisengira nikirungurira kirungura ni igiki muza gaz cyangwa ugiye kubyara tungira imbwa ariko wangu tungira imbwa urumva tungira imbwa cyangwa kubyara kambanze gerano hijya ndashye hatse ntiriri kujwigiriza ni ngusiga indi igini bazabazisha sawa ndaje ta bad man ndaje sawa kiraman yola akazi kacu karajyoshye sana uziko ya dutinye nje banyita kiraman mu we tuzahora dukorana no uzantumire no mu karere kawo sawa ndaje nje nago ni nyamajyini nje ari naje nahita ndi menu mutwe ni kibiri ndaje urazo sanga umurambo waryo uri hano hasi aho ngaho ni sawa wawa uzaperereza amateka yanjye bazayakubwira Jini, Jini, umuntu w'umugabo atinye Jini sha. Kuza mita ngume no mutwe direct. Weka Jini. Watangiye. Aki mikino sha. Niko. Njere nago ngutinya njewe keba cyewe natangume no mutwe ushatse ibintu byo kuzunyika mwica se ngugira ubibona eh aya mbwira mwica ari amajyini n'ubwo muri amajyini muri babi cyane gwasha
Wait, Jean. Jean, I go to NyamajyiNi. You're coming. No need to go over. No, no. Could you go to Jean? We're going to NyamajyiNi. Indah, she's going to get Kenji. Look. Hey, Habaiki, Habaiki. Hakara, Hakara, Kumbi. Kumbagarare. Hey, are you crazy? Duga. We're crazy. Stand up, Kumbi. Hey. Downloading application za TV nonaha. Maze ubashe kwirebera filme nziza na katuni zibereye abantu. Arrange your comment.